mbere muri leta ya mbere nyakubahwa perezida wa Repubulika ubu narinze ubwenge bw'igitangaza najyaga mbuwa mbere cyangwa wa kabiri ariko wapi iyo leta yironda koko yironda karere iranzonga pe nambuka hakurya muri Congo naho hatari hashobotse wajyagayo burya yo perezida asuzugurwa n'igihugu n'abaturage be barasuzugurwa batwitaga ngo ni petit kayibanda ngo yo petit kayibanda yakawa ukayiberwa n'ibyo bakubwira ariko nyakubahwa perezida wa Repubulika ubu munyarwanda yahawe agaciro aho umuntu wose akandagiye ejo bundi igihe mwatugabiraga imodoka nyakubahwa perezida wa Repubulika burya naje kuguma n'abakongomani gatoya bari baje kureba ibitangazo ugikorera abanyarwanda bawe nibwo bambwiraga ngo akudupatiye Paul Kagame atuongoze omwe myaka mbiri banduze mbibongo bongo ndimutamupataje ni bongo bongo turisha wina turisha pata presidente wa kukamilika inye hamuweze pata sahi turabashimiye nyakubahwa perezida wa Repubulika ya modoka rero haje kuza imashini bikora umuhanda igikunda mvura muhanda hari hameze nabi cyane nta muhanda wahabaga burya y'umugeni aje nyine baranakubura hahise haboneka imodoka bita katiripurari hari abantu baho rero ntibari bazizi babonye za katiripurari yateruye igitsinzi cy'igiti hari abari bagiye kubagara imyumbati barimo abitwa banzovu ati reka turebe iriya noneho ko kiriya giti cy'imbere gishobora reka kibangatana nk'ijugunya kantu kaburebure nab'inyuma impundu ngo Paul Kagame arakaramba arakaramba dore noneho ibitangaza bategereje iriya tariki ya kane kuko babisabye abadepite twaranditse twabaye mu ba mbere kwandikwa kuko twabonaga nta cyaduhesha aya mahirwe ntabwo amahanga rero abanyarwanda tumaze gukamirika ni ubwenge bwacu dukoresha ntabwo tuvumba hanze cyangwa ngo tujye kumva inama zitatwubaka ubu turi abademokrati kabisa ya modoka nta mahanga rero tugomba kuvumbaho ibitekerezo byo kwiyubakira igihugu ni ukuri inzu nayibonye ko perezida wa Repubulika harya hari uwavuze ngo yagiye mu Isirayeli ngewe ndi kubona narenze mu Isirayeli nakandagiye ahantu ngira ngo ni kuri ya nyanja y'ibirahure ahubwo abantu bose bahoze bumva radiyo abo nasize igikunda mvura ni ukuri hano turi banyumve hari inzu y'igitangaza ndabwira abangarambe abayobozi b'imidugudu sinabura kuvuga iyi nzu kuko umuntu ayikandagiramo akagira ngo ni mazi agiye gukandagira kandi atari amazi iyi miyoborere myiza n'imitako itatse u Rwanda Imana igomeze ibakomereze ibakubere karindwi kugira ngo mubone ibyo mugomeza kudusagura duhagarare bwuma muturi imbere tubari inyuma hakiya Mungu tugira amahoro